yesereka ntongere mbasuhuze nongere mbifurize kumererwa neza ndetse no gukomeza kugira igicamunsi cyiza turi ku gicamunsi cyo ku itariki mirongo itatu ukwezi ino ku gatatu nka kanombe bibiri na makumyabiri na kane ni byinshi biba bikomeje kugenda bivugwa rero mbanje kugira ngo tubigaruke mu rusange tudateye amakuru menshi cyane turebe uko bikomeje kugenda byitwara turaza kwibanda nundi ku bigendanye n'imirwano cyangwa se intambara iri guhurirwamo emu makumyabiri na gatatu ni igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ikaba ari imwe mu ntambaro zik bidasanzwe bigendanye nibi bombe bikomeje kugira byitura mu bice bitandukanye hanyuma byose turaza kugenda tubikomoza turebe mu by'ukuri uko ibintu byifashe nako kandi turi buze kurebera hamwe nimba koko ino mirwano ikomeje kugenda iba hari ikintu noneho uyu munsi cyaba cyabaye kidasanzwe ni byinshi bidasanzwe ariko byose mu by'ukuri turaza kubigaruka aho turebe uko ibintu byifashe gatanu kuri gatanu turaza kugaruka ku makuru avuga yuko abo ofisiye cumi n'umwe ba efaridese barimo babiri n'ubundi bakomeye cyane basabiwe gupfa n'ubundi igihano cyo gupfa cyangwa se igihano cyo kwicwa bakicwa n'ubundi bigendanye nabyo abantu bagiye bakora mu bihe bitandukanye aya makuru yose turi buze kuyagarukaho gusa igitangaje ni uko uwitwa ciko kitambwe ngira ngo uyu murabizi nawe yari yahamagajwe ikinshasa uyu we yamaze kuba ahabwa imbabazi ndetse rwose akaba agomba kugaruka ku rugamba uko byagenda kose ndetse akaba bigomba kwita biba mu gihe e cyavuba cyane tuzaokugaruka kuri byinshi bimeekugeaiuwakbofisie gombausaw gihano cyo gupfa bose muri rusange tubagarukeho turebe amakuru akomeje kugenda abavugwaho ayuma ikindiitutuznah y nigisirikare cya reubik ademoarasi yaog ikomeje mbere mber

em makumyabiri na gatatu cyangwa se mu uh, bice m mb gatatu itaramara kugenzua cyangwazitarajyamo zikavivamo zikerekezwa handi ni mu gihe zambuye ibirindiro bimwe na bimwe bikahitamo n'ubundi bijyamo ingabo za frdc ibyo byose nabyo navuga yuko hari amakuru mu by'ukuri turi bukomeze kugenda tugarukaho muri rusange hanyuma nazo zo ibyo birindiro ziri kubivamo zikerekeza mu bice n'ubundi bitarafatwa na emu makumyabiri na gatatu ngaho ngaho nguko rero ibyo n'ibyo tugiye kugarukaho turibuze gusubiza ku mujyi wa kuvugwa mu byinshi cyane reka tubanza dutumikira abadutumye hanyuma tugaruke turambura byinshi bikomeje kugenda bivugwa waba warabaswe no kwikinisha cyangwa se ufite inshuti iri muri abo ubu nta mpamvu habonetse guhangay Kondo, ubgo, se, no kuga, bako, mihango, kame, muganga gakondo uvura amaruzi y'ubwoko bwose utsirika ndetse no kugaruza ibyibwe ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame igisubizo cyabonetse kubura amavangingo kugira ubushake bukeya haba ku bagore cyangwa se abagabo ibi byose muganga gakondo arabivura tuvura ibibazo byinshi bitandukanye bigendanye n'ubuzima bwa muntu ku bindi bisobanuro ushobora kuduhamagara kuri nimero ya muganga ikurikira 0eru kabiri eega amagara araseseka ntayorwa kurikirane ubuzima bwawe hakiri kare kugira ngo uzarame imyaka myinshi se rero reka nongere mbase ni nyuma yo gutumikira haba dutumye n’abahereze ikaze kuri iki kiganiro makuru abari mu rwanda bari burundi abari uganda bari tanzaniya repubulika iharanira demokarasi ya kongo tunabihanganisha bayida we ngo ntahari kubera imirwano nabwo birumvikana ko hari abadukurikira bari mu bice bitandukanye yaba bahunze bari mu nkambi zitandukanye mwese rero twongeye kubahereza ikaze ku kiganiro makuru cyo kuri iki gicamuzi cyo ku itariki mirongo itatu tutibagiwe n'abandi bari mu bice bindi byose bisigaye mwese namwe tubahereje ikaze ni ukuri muri iki kiganiro makuru cyo kuri uyu munsi na makuru navuga yuko mu byukuri tugiye kuba n'ubundi duhera ku bigenday uh, 'ibiugwakuoiidiebkdeoasi ya kong bushinjacyaha bw'igisirikare bwasabe abasirikare cmiumwe bo mu ngabo za republik harademokrasi ya kongo igihano cy'urupfu inyuma yo n'ubundi uh, kuba ibigwari ndetse o guhunga umanziuhanuyiuugamba abasirikare ofisiye batanu bamaze iminsi n'ubundi baburanishwa nyuma yo gushinjwa guhunga urugamba ubwo bari bahanganye n'ubundi mu ntambaro n'inyishyamba zo mu mutwe wa emakuru ya gatatu cyangwa se intare za sarambwe uwitwa alexi Olega. cyase orega wunganira n'ubundi mu mategeko leta na gaburiyeri paruku donia uyu nguyu akaba ari muri bariya basirikare yabwiye n'ubundi televiziyo ya t5 monde ko abaregwa batigeze bagira n'ubundi cyo bahunga urugamba atahubwo abaruhunze bagata ibirindiro byabo barahitwa arushange hafi y'umujyi wa sacyi aba ntabwo bigeze batumizwa rero byinshi bikomeje kugira bigaruka kuri aba bagabo biravuga yuko abarega biteganyijwe ko rwose batazongera kugezwa imbere y'urukiko rwa gisirikare rw'igoma rubaburanisha ahubwo ko ku itariki eshanu mata biri na makumyabri nakane mu gihe baba bahamijwe n'ibi byabaregwa baba abantu ba mbere bashobora guhanishwa igihano cy'urupfu na leta ya kongo ni igihano leta ya kongo imaze imyaka makumyabiri numwe yaragihagaritse ariko uyu munsi uyu mwaka ikaba yarongeye kugikomora ati igan fu kirakwiye abagabo rero biravuga yuko aribo bagomba kuguhanishwa iki gihano bwa mbere kuikubitiro kubera ko bataye urugamba bakiruka bahunga inyesyamba za m3 birumvikana yuko benshi bakomeje kua basesengura bati bakicwa n'ubundi iyo batirukanka byangabikunda barabibonaga yuko bagomba gupfa uko byagenda kose ati rero kwirukanka bahungishije amagara yabo ndetse banongera banarushaho kwiyongerera iminsi yo kubaho kuko n'ubungubu nubwo bazapfaku itariki eshanu bakaba barapfuye muri iyo minsi itanu ishize nkaya ubwukorero benshi niko bakomeje kugenda babibona muri uku kwezi ikwawe rwe nibwo kinshasa yatangaje yuko isubijeho igihano cy'urupfu mu rwego rwo guhangana by'umwihariko n'abasirikare bagambanira igihugu kimwe n'abandi bantu bakora ibikorwa by'urugomo ruteza impfu za hato na hato n'ubundi mu bice by'imijyi itandukanye abasirikare rero benshi batandukanye kugira ngo uretse abacumi n'umwe barimo abafisiye batanu bagomba gukatirwa igihano cy'urupfu hari abandi bagera ku icumi batumijwe mbere barimo uwitwa cico itambwe aba nabo rwose bakaba bashinjwa kuba bararangaye hanyuma rw'indi igafatwa gufatwa rero uko warw'indi ni kimwe mu bintu nabyo bishobora guteza urupfu ku ruhande n'ubundi rw'abasirikare ba repubulika iharanira demokarasi ya kongo cyangwa se igihano cy'urupfu kubera yuko abagofisiye icumi barimo n'uruciko kitambwe uyu iciko itambwe wamaze kuba nahabwa imbabazi n'uri na kisekedi ndetse amubwira yuko agomba no gusubira ku rugamba akajya asubira n'ubundi kuyobora iriya ntara rwose yakivuye nyamajyaruguru mu bijyanye n'igisirikare uyu mugabo. guhabwa imbabazi na bagenzi be bagera kuri batatu ntabwo byabujije ko abandi barindwi urugamba rwabo rwo kuburana rugikomeje

bikomeje kugenda bashinjwa hanyuma hakiyongeraho ino kiro kivuga ngo bagomba guhanishwa igihano cy'urupfu ubwabyo noneho bigahita bifata bifata uburemere bw'ibyaha bano bantu bakoze bikabishyira n'ubundi ku kindi kigero kuko igihano cy'urupfu ni igihano cya nyuma kibi mu nce ni igihano kibi gishobora n'ubundi kuhita gishyira kigomba gushyira iherezo ku buzima bwawe uko byagenda kose ubu rero aba bagabo bagera kuri barindwi n'ubundi ibahamagaranwe n'ubundi n'ibiciro kitambwe bo urubanza ruracyakomeje ndetse biteganyijwe yuko nabo bijyanye n'ibyabashinjwa biramutse bibafata bakaba koko baragambaniye igihugu cyangwa se baragisahuye kuko nabyo bifatwa nk’ubugambanyi nabo ku itariki eshanu cyangwa se nyuma yazo y'uku kwezi z'uku kwezi kwa kane tugiye kwinjiramo bagomba gupfa uko byagenda kose nk'uko amakuru akomeje kugenda abigaragaza kimwe rero mu bintu bikomeye cyane ndetse binakomeje kugenda bigarukwaho muri rusange ku bigendanye n'inomero ikomeje kugenda iba muri ibi bice bitandukanye ni ukuba icyitwa emu makumyabiri na gatatu icyitwa efari de kuri ino ntambaro bari kurwanamo ni intambaro igomba gutwara abasirikare benshi ku ruhande rwa efari de ni intambara igomba gusobanura neza nimba koko aba basirikare bari muri efuperi bari siriyase ese ibyo bari kurwanira ko bigaragara yuko bakomeje kugenda bashyita ubuzima bw'abaturage kuko uyu munsi ntabwo ushobora gusobanura ukuntu muri akisi ya Sake. efuperi ndetse yashotiwe E makumyabiri na gatatu ikaba arasuye ibikomporare biremereye emukunyabiri na gatatu ikabasubiza bigatuma uyu munsi kuri iyi sandimu nk'ubwiribingibi muri akisi ya sacyi ari igice cyabaye ubutayu ubutaka rwose buri kwaka umuriro ikirere kirimo kirahinda umuriro kubera ibikompara by'ibibombi byakomeje kugenda bihitura cyangwa se bihasukwa mu bihe bitandukanye wagenekereza rero wagerageza gusesengura ndetse no kunyuza amaso mu bitangazamakuru bitandukanye ugasanga ni efuperi twasobanura yuko yakoze icyo bita nko gusheta ubuzima bw'abaturage ikomeje kugenda ikinisha ariko makumyabiri na gatatu yo ikakubwira iti “ twebwe turi kurwanira uburenganzira bw'abaturage no kwishyura ukizana kw'abaturage atari ko kandi ibyo dukora byose ni mu nyungu zo kugira ngo abaturage bose bakoresheje umuriro w'ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bahohoterwa aba bose twongere kubasubiza ibumuntu ndetse kandi bongere kwiyumvamo nk'aho ari abaturage ba repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuko bakomeje kugira bahohoterwa mu bihe bitandukanye ibyo bibaho uyu munsi ntabwo dushobora guhagarika imirwano abo ni abasirikare ba emu makumyabiri na gatatu ikintu rero gikomeye gikomeje kugenda kiba uretse nabo n'ubu ofise dukomeje kugenda tugarukaho ni uko nabo byanga bikunda barabizi neza ko uru rugamba bari guhanganamo na efakide ni urugamba rukomeje kugenda rubagaragarira yuko icyo bari kurwanira n'icyo emu makumyabiri na gatatu iri kurwanira ubwabyo ni ibintu bibiri bitandukanye ni ibintu bibiri bitandukanye hanyuma bo bakavuga bati twebwe ntabwo tugomba kuza ngo tubyirengagize kongo uko gusa atabwo tugomba gukora n'ubundi bishoboka byose naba baturage bagatabarwa kuko abaturage nkatwe baturage bameze nkatwe rwose urumva yuko rero mu by'ukuri nk'abantu ni ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera n'ubundi ikabisa muri rusange hano rwose ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mbere y'uko twinjira ku mirwano iri kuba iri kuba rwose ahitwa kimoka ku makawa ndetse rwose no mu bindi bice byose bitandukanye iyi kimoka turaje tuyirambureho turebe byinshi bikomeje kugira bivugwaho ahubwo deka munyemerere twinjire ku bigendanye n'ibyo emu ibyo zino ngabo za efa za munisiko ingabo za runi rwose bikomeje kugenda bizibaho ese izi ngabo mu by'ukuri ziracyakenewe ku butaka bwa repubulika iherena demokarasi ya kongo niba uyu munsi leta ya kongo yategetse ko ingabo za munisiko zigomba kwimukira mu bice bitarafatwa na emu makumyabiri na gatatu ingabo za munisiko zikaba ziri kubungabunga amahoro muri congo bikaba bivugwa yuko rwose ubutumwa zirimo hari byo byaha zikomeje kugenda zishinzwa ndetse zikaba zanategetswe ko zava muri ibi bice bitandukanye izi ngabo zamuritswe mu by'ukuri iki gihugu cya congo se kiracyazishaka kiracyazishaka mu by'ukuri ubungubu leta ya congo yamaze kubitegeka ko bimukira mu bice bitarafatwa ariko byumvikane ko ni kwa kubasheta bavuga ati mujye ku mirongo y'imbere namwe ubwo ngubwo ni habaho kurasa ni habaho gushaka kwigarura ibyo bice namwe mubanze mwumve ku isasi ukuntu rimera munisiko rero ibingibi yabitangaje ikoresheje urukuta rwayo rwa ekise aho yavuze ko leta ya kisekedi iyo yasabye abasirikare ba munisiko kuva mu bice bari bafitemo ibirindiro bakajya gufasha n'undi fhs mu bice bya kivuna bisanzwe birimo n'ubundi bitarageramo emu makumyabiri na gatatu munisiko yabitangaje n'ubundi ahagana wenda nko ku munsi w'ejo uyu munsi bongeye kubishimangira y'uko aho batanze ubutumwa nyir'ubundi bugira buti hashingiwe ku busabe bw'ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi iyi ya kongo monisiko yavuye mu birindiro byayo biri irwindi ndetse na nyanzare yimurira ingabo zayo ahandi kugira ngo zijye kongera n'ubundi imbaraga mu bikorwa uh, byo muri kivu ya ruguru mu bikorwa nundi byo gukomeza guhangana no mwanze ari we M23 ibikoresho byazo bya gisirikare birimo imbunda ziremereye amasaso nabyo byakuwe mu birindiro byegereye parike ya virunga byimurirwa ahandi ni mu ntangiriro z'ukwezi kwa werurwe nibwo emu makumyabiri na gatatu yari yafashe santire ya Nyanzare ndetse kandi yikurikizaho windi aho byaje gukomeza kugenda bigorana iyi rwindi ngira ngo ni kimwe mu bice mu by'ukuri navuga mu magambo make ntiriwe nizigama magambo ko ari igice gikoze ku basirikare benshi ndetse n'ababa ngaba bashobora kuba bagiye gufatirwa ibihano by'urupfu nabo ubwabo bari muri aba ngaba rwose bagiye biruka muri ibi bice bya rwinde kuva rero icyo gihe ubwo turi kugaruka kuri tweete yabo ya munisiko leta ya Kinshasa yatangije gushinja ingabo za munisiko kurebera ibyo bice byose bifatwa ndetse kandi bigafatwa n'abarwanyi ba makumyabiri na gatatu rero bituma Kinshasa ihera ko ivuga ati munisiko itera inkunga emu makumyabiri na gatatu izi ngabo za munisiko kwezi byo icyo ndi kubona mu mboni zanjye ndetse no mu mboni za bamwe mu basesenguzi biragaragara yuko ni emu makumyabiri na gatatu mu by'ukuri ah mbere burangire yigaruriye ibindi bice nimba zamaze kuva hano muri ibi birindiro byazo byari biherereye i nyanza ndetse na rwindi birasa nkaho ehm makumyabiri na gatatu hawe ikibuga ati noneho ahangaha mwahakorera ibyo mushaka hose kuko buriya ndagira ngo mbabwize ukuri ko ehm makumyabiri na gatatu hari ibintu itari gutinyuka gukora kubera yuko izi neza ko ibijyanye n’abasirikare baherereye hariya i cyangwa se nyanza ubwaho bashobora kuba bagira ukuntu babasomba mu gakeya ariko ubwo bahavuye baravuga ati tugiye kwisanzura ingabo za se ni nziza n'ubundi zizakizwa n'amaguru nk'uko byari byagenze mu bihe byashize urumva yuko ni byinshi mw'abantu mwe bikomeje kugenda bigarukwaho ndetse binavugwa n'ubundi gatanu kuri gatanu kuri izi ngabo za munisko zikomeje rero kugenda zihura

muri aka gace ka bishusha uhanganyemo n'abasirikare ba mayimayi nyatura ba generale n'ubundi domi saba gusa kuko ni nyishya mba wa pariko biravugwa uko ngo rwose mw'abantu nwe ngo waba uhanganye na emu makumyabiri na gatatu muri aka gace ka bishusha iyi pariko yigeze kuvugwa muri aliyanse furereve congo ariko ntimumbaze iyo byahereye ubwo nabyo turaza kubikoraho ubushakashatsi uyu munsi rero amakuru yakomeje kugira aturuka ku marezo sosiyo aragaragaza yuko intambara iri kubera muri aka gace ka bishusha aho generale ndaruhutse dominike avuka rwose n'umutwe wa M makumyabiri na gatatu ukaba wahasukiranyije ndetse bikaba bivugwa yuko unyatura cms fdp ikaba nayo rwose mw'abantu ikomeje kugaragara ko ariyo iri guhangana bikomeye cyane na m makumyabiri na gatatu ni mu gihe aba basirikare bikomeje kugenda bigaragara yuko bakomeje kugenda bapfa umunsi ku wundi imirwano yaramukiye muri lokarite bishusha sheferi n'ubundi yabwisha aho umutwe wa emu makumyabiri na gatatu wanganyemo n'izindi ishyamba za cms cyangwa se fdp nyatura ya general ndarutse dominique usanzwe uvuga n'ubundi muri kariya gace ngo rwose ngo aba basirikare ba nyatura ngo bakomeje kugenda bahura n'ubundi nurufa gusenya kuri uru rugamba kuko ni emu makumyabiri na gatatu iri gusya itanzitse mu gihe nabo bakomeje kugenda bagaragaza

abaturage bakomeza bavuga yuko rwose mw'abantu mwe ibi bintu bikomeje kugaragara yuko ari ibikorwa by'ubugome ndetse by'indengakamere hanyuma eya makumyabiri na gatatu nayo yavuze iti reka tugende hariya tugaruze izo nka tunarebe ko twakwirukariza izo nyishyamba ziri hariya ubwo ibi bice mu by'ukuri byabishusha na gihondo ni ibindi bice uyu yumunsi yigaruriye yuma ho izi zari zzg zikaja gukora ibikorwa byo gusahura abaturage n'ubundi umwe mu bayobozi ba bo muri utashatse ko n'ubundi n'ubundi yajya yavuze yuko mu intambara yari isho, yari nubundim. yari ndetse kandi bivugwa sti bomi utasatse k dmznz i hakaba rero hari n'igikorwa cyo kuzisubiza umwe rero mu mu ba benzoemubasiika

none ho hagati ya mayimayi pareko nyatura ndetse n'abariya bazungu bo muri buraki wota aba ngaba rero bakomeje kugenda bagaragaza n’undi ku ruhangana gukomeye cyane mu bice bya gashyabere bikaba bivugwa yuko imirwano idasanzwe ikomeye hagati y'aba bagabo rwose yaba kingi generari n'ubundi wa pareko yaba se kigiri wa nyatura aba bagabo biravugwa yuko bakomeje kugenda bahanganira mu baturage nyuma y'aho abaturage barenga ibihumbi magana abiri ibihumbi bibiri amin bakomeje kugenda bahunga imirwano

ni emu makumyabiri na gatatu ikomeje gufata zino nyishyamba zose ikazikubitira mu magunira ndetse kandi ikagaragaza yuko imyitozo yakoze ikirwanira n'icyo zirwanira mu by'ukuri ni ibintu bibiri bitandukanye ikaba ariyo mpamvu rero bakomeje kugenda bakora ibikorwa bitandukanye kugira ngo barebe yuko mu by'ukuri bakomeza gutabara abaturage urumva yuko ibintu nk'abantu umwe bikomeje kuba ibibazo n'ubundi bikomeye cyane nk'uko amakuru akomeje kugenda abigaragaza reka rero dusoreze ku makuru avugwa mu mujyi wa goma ni ukomeje kugenda uvugwamo byinshi bitandukanye nyuma yaho abasirikare batandukanye baturutse ikinshasa baje no noumujyi wa goma uh, kubera speech cyangwa se mbwirwaruhame y'uno mugabo konte ntanga navuga yuko amagambo yatangaje ni kimwe mu bintu byababaje abayobozi ba cyane ndetse bakaba bakomeje kugira bagira umujinya udasanzwe nababwiza ukuri ko ino dusukuru ya konte ntanga yagiye ikora akazi harimo abasirikari baje gucunga umujyi wa goma biravugwa ko nabo ubwabo baje mbukoboko bagiye gukoresha n'ubundi za ntwawr zihari se makumyabiri na gatatu barayitambika ntiribubashwanyaguze iraza kubashwanya nyaguza uko byagenda kose urumva yuko rero ibintu bikomeje kuba kuba bibi cyane no mu muryi wa mu abaturage nabo bavuga bati ubwo agiye kubera imirwano reka duhunge twigendere nkayo nguko rero ibyo ni bimwe bikomeje kugenda biba gatanu kuri gatanu hariya muri republika haranira demokrasi ya kongo iki ikigcyamunsi nuko byifashe hanyuma turaza gukomeza kugenda tubahereza n azi bikomeje kuea bituruka hariya ku butaka bwa repubulik haranira demokarasi ya kongo hanyuma byose 'ubundi hanyum byoseubahereza idonido ndetse na buri kimwe ku kindi bikomeje kugenda bivugwa gahunda za bivugahagatihoho gaundazatzo ziaoee